Oh God. Mana yanjye, harabura umwe, ariko nari mfuye pe, nshishemo. Utagira ubwo ushushubikanya, reka ngende nite muri so wanyerereje koko. Basi ngagenda mu kazi nyine. Ariko ni ukuvuga ngo ngiye guhera ku mugenzi Wibuke ko w'igihumbi. uyu munsi turi butange n'inama. Shaka no munsi nkabona ko mbona ngiye izuba ryatse, ubundi ubu ndayabona, ndamenya nyahera. Chérie, nzane izo kasike zanjye njye mu kazi, ndebe ko njya guhiga ibirayi, naho amafaranga y'aya masaha byo ndabona ntabuze kubasha kuyagira Uyu kuyabona. munsi ndabona wanakerewe rega. Yashaka naba wanyerereje abo. Chérie, ndabona amasaha ubuze ko agiye yafashe. Mana yanjye, wibuke ko nta n'ibyo kurya usize. Oya, kuba nabisize. Gerageze nyine woreze ikosha hakiri kare. We nugira ikibazo, iyo umumotari agiye mu kazi aba agiye mu kazi. Imana ikurimo. Aba agiye gufata amafaranga, ahubwo wowe sibyo ni ukuvuga ngo Nyine va mu magambo ugende. Ariko ubushishurikanye. Urabona saa 4 zitageze. Utagira ubwo ushushubikanya, reka ngende nite muri so wanyerereje koko. Basi ngagenda mu kazi nyine. Ariko ni ukuvuga ngo ngiye guhera ku mugenzi Wibuke ko w'igihumbi. uyu munsi turi butange n'inama. Inama hari itanu. Babarira n'ibitanu n'inyungu, dore ntayihari. 5, utangiye kubara 5, narakora n'inote y'igihumbi. Nyine jya mu kazi. Nta kibazo wowe. Ukingure porotayise. Wowe nta kibazo, fungurira porotaye. Ngiye gusigara ndyamye. Harya- Ndumva nta n'imbaraga mfite. Ese Ko dore ntacyo urugi ruri muri nasiguhaye. porotaye, wowe ntugira ikibazo, we mfungurira ahubwo. We fungurira shironi. Pfa, Mana yanjye rwose. Urabona hari umugenzi ndi bubone aho hafi se? Abantu bose bagiye bari mu kazi, tambuka. Ukiyende, reka nze, wowe ntugire ikibazo. Shyiramaga uko mba mbona uri umunebwe tutarabyara, ubu nitubyara bizagenda bite? Ubwo nyine ubunebwe tuzabugabanya, uretse ko tuzaba duhuye n'izindi nshingano. Tambuka, tambuka. Reka nze ubuse aho ngaho iracamo. Uranyuramo, uranyuramo kandi isanzwe nyuramo. Ayi. Chérie, umva. Chérie, sawa rero. Umva. Oya. Chérie, umva se, sigare neza urinde urugo, sibyo? Yego. Ngo nawe ngiye gushakisha icyo ndi bubone ndazana. Wawe uronke. Wowe ubwiza bwawe. Genda nawe. Gutekereza. Genda ariko. Bye bye. Genda. Bye. Ah ah. Bye, chérie. Bye. Azamurwara dada, azahabwa umwana w'umuntu, uzamuha umugore wawe, ujya kubarya neza. Kubona cyagiye, reka mpamagare wa mukire azanyisurire. Mwana we, kiba cyateze kugenda. Mwana we, use cya gikire uko kiri bunyitabe? Nkeneye amafaranga, njye nare nyihamagara kititaba. Mwana, ubushera agarutse nabyifatamo gute koko? Yanze kunyitaba ni ukuri. Mana yanjye, uzi ko yanze kunyitaba we? Koko shira agarutse nabigenza gute? Wishu bite? Meze neza, shu wanjye. Sha unyanze wo mana. Yewe, ntabwo nakwanga, tubizi ko. Umva se, cya kigabo cyanjye kimaze kugenda, wambabariye ukaza ukankorera umuti. Shamva kimaze kugenda, ne nagikereje ngo kigende gikerewe nyine kugira ngo uze kuza twigumanire. Wambabariye ugafata akamoto ko nkukumbuye. Mana yanjye we, uzimaranye umutwe iminsi, mbabarira uzinyemurira ikibazo. Nawe uragenda ugahera, ubona nagukumbuye we. Mva banguka banguka duhure, mva dushe, mbabarira. Okay, I love you, babe. Mwah. You think say they wise? Oui, chérie, reka nze. Nshira ntabwo wafunze. Ayé mi, tèmi bá mi. Yambi, umeze neza? Yambi, yambi. Karibu kumuhesha iwanjye. Karibu rero. Umeze neza? Umeze neza Ndatinze? cyane. Yarabangutse. Karibu iwawe. Ni karibu. Obìnrin. Cyane ndagasike banza ni ugufata imyuka y'abantu yadanje kabisa, kari ukubanza umuntu agafata n'akayaga se, kubanza umuntu agafata akayaga kabisa. Gusa iki cyane walayi ubundi akihasanga se ikibazo cyacyo n'imyaka nkunda kugira, ubundi asanga nta n'uhari cyangwa se hari n'ikindi kigabo. Dissolve! You be mumu. Kitavuga kino kintu ra uyu muntu igihe rero nkomanga ntabwo ari kumva ko kubundi ahantu b'iyi minsi ubundi kino gikobwa ubundi ngiye no kukivaho, ngewe ngiye guhindura kabisa, ngiye gukora mitasiyo. Mbega ibiboro we, mbega we, chérie. Umeze neza kabisa, ewana, ariko izuba riri hano hanze naryo ntabwo ryoroshye kweri. Ntabwo ryoroshye, ndabona ari danger. Iri noneho nzane iriya ngofero yanjye n'iyo telefone nigendere, ubwo turi kumwe nawe utaha nyine. Nawe utaha turi kumwe kabisa. Cyane ubundi ndishimye pe. Umeze neza ariko nanjye Umva nizere ko ndaruhutse muri musize njyewe. wimeze neza wishimye kabisa. Ngwerekeze. Nzagukumbura. Nawe nzakumbura shuwanjye. Umugore we wanjye rero. Mana, nari nararenganye. Wana ndi uwawe wese igihe cyose waba You think say they wise? Bye. Isura umugongo. Mana yanjye, harabura umwe ariko nari mfuye pe umunaniro. Ayé mi, tèmi bá mi. Ko naruhuka. Obìnrin. Wowe Ngeze hano hepfo, ngeze hano hepfo, ngeze hano hepfo. Hepfo, Hano hepfo, hepfo, hano hepfo, hepfo, hepfo. Kuri kino cyapa cyanoze hano nako ni ku gipangu, ni ku gipangu. Ah, ugiye Cya ku 30 gipangu? na kangahe seti. Hano hepfo, hano hepfo. Hano hepfo ntabwo ari kure, mbwira amafaranga, mbwira amafaranga. Uhuzagurika ubundi. Mbwira amafaranga. Mbwira amafaranga, man. None se Mpereza kasike, man. Ndaguha kasike Mpereza. cyangwa mbwira n'amafaranga. Urashaka angahe? Genda ni inoti ya 2000, mba inoti ya 2000 usubiza. Ndaguha 3000 ariko tugere untware neza hangerereje. 3000 wapi? Genda shaka 2000. Tugende twaha. Baburetse genda gake, genda gake. Wiza kumbwa ngo ujye ngura. Ndaguhereza 3000 ariko untware neza. Sunyatse 2000. Tugende ariko untware Muri make neza. uzashaka kundemera se? Wakinuwe ni. Hajya ngo tugiye he? Ibyo ngiyemo Tugiye he? ntabwo bikureba tugenda. Tugende ta moto, man. Ah, we. Tugiye ku gipangu. Ese urumva tugiye? Niba ugiye kureba ugiye kureba umwana cyangwa se You be mumu. Utambwira ko uje hano. Uje hano. Baburetse kugenda iki gipangu ugiye n'iki gipangu n'icyumbamo wowe urashaka kumbwira ko uje hano uje Aha ni kureba iwawe mu se. nzu. Aha ni iwawe. Oya we ni iwawe, ahubwo urambwira icyo uje gukora muri iki gipangu. Abanyamagambo. Waburetse wowe ibintu ujemo hano habamo umugore umwe ari we wanjye, uje kuramo iki mo hano ko nta mukobwa ubamo? Umugore wawe. Umugore wawe oya wawe. Ko wateye imbere se. Wowe ni wowe ujemo hano, ujemo hano. Reka mubwire aze akingurire, reka mubwire aze anyingurire maze ndebe uwo muntu uje kureba muri iki gipangu. Uje muri iki gipangu ubu ni ukuvuga ngo njyewe njya mu kazi wowe ukaza kusigarira ku rugo. Mota ntumfatireho ifasi. Utamfatiraho ifasi, fata ubushwa bwawe. Ubutwa bwawe. Ndakubwira ngo naraburije ntwara Ah, nazo- neza, ikibazo- wangize ikibazo neza. Warangiza ukazana ubugambo. Bakira Ndashaka fata kubwira amafaranga. umuntu uje kureba muri iki gipangu. Ngarura ndetse. Oya nkugara kandi twavuganye ibinota 2000. Ngagabanye ubugambo. Aho yababuretse kugenda, baburetse kugenda. Itonde. Reka mbanze mbwire umugore wanjye azanyingurire. Sinaje iwanjye. Noneho njyewe ndebe uwo muntu uje kureba. Ndebe uwo muntu uje kureba. Sinota 2000 umpaye. Harandi umpaye. Mota mbara Oya itonde, itonde tutaza kubishwaniramo. Umuntu ajya mu kazi mukamusigarira ku rugo. Ese mota sere hano ni Oya, iwawe. va mu nzu. Hano ni iwawe. Ni iwawe. Abamotari b'iki gihe basigaye uzi ko basigaye banywa mukoroga wo kuzisiga. Ngwino unyungurire porutaye. Nze mpangane nawe. Uza kuvuga ngo uje kuri iki gipangu hano habamo umugore umwe. Mbara Tonda ariko. wimvura mu wimvura mu Ukubiswe akagabo. Things say they wise. Yo baby, meze bite? Uyu ni urimo kwita ngo baby wawe. Utabeshye uyu mugabo nzanye hano waba umuzi. Oya suzi ibindi kukubaza. Uyu uramuzi? Wajya ujya kubwaye ngo ni nkubabare mva yakubibwira nka Nyabugogo. Jya utaza kumbwira ubwo bugambo mu gihe njyewe njya mu kazi isigaye wowe ugasigara ku rugo uze kwinjiza abagabo. Ngaho ndebe nizere ry'Imana ndebe. Abagabo ubu ngubu tuzabigenze gute go? Ashirira iryinyo. Bebe. Nkukubite cyangwa nkwihorere. Wakagabo we. Njyewe njya mu kazi wowe ukaza kusigara ku rugo. Siko bimeze? Ubwo ni ukuvuga ngo rero ubu ngiye guhangana nawe. Ahubwo icyo nakubwira mota hari ikintu utazi. Uziko abamotari burya mwateye imbere, baza umudada arampamagara arambwira ati akeneye amafaranga y'inama. Nawe ati nanjye nta kibazo nkuko ni gupfa ubusa hano, urabona uyu munsi ni ku cyumweru. Amafaranga Nawe ati y'inama. nta kibazo ndaje ngohereza amafaranga y'inama mfite 500, mfite urunyama ruri gupfa ubusa. None nze dusome mu byahishuwe. Urumva ari ibintu bya danje. Ahubwo Nyikorera nashyira ku mutwe. ikibazo ni uburyo nje bikanungura. Ariko ubu nanjye guhera kano kanya bimbereye isomo. Ahantu nari maje bwa kabiri. Ubu bwari ubwa kabiri nzanye nawe. Aha. Ariko ikintu cyo nabona ubu ndasobanukiwe. Urasobanukiwe. Ngize amahirwe ku mugore nzana nawe. wanjye. Ngize amahirwe Nashatse, nzana nawe. nashatse Ariko nta kibazo, ukiri nta birenze. mu bipondo by'amandazi. Nta birenze. Sasa rero umaze Nta birenze. kwinyuramo ngo ni ubwa kabiri. Subizi saa Sibyo? city. Umaze Ani city. Ahubwo si ikibazo wangejeje mu rugo Oya, ariko ndeba napfa umaze ubusa. kwinyuramo ngo Ubundi ni ubwa nahiye kabiri. byarangiye. Umaze kunyuramo ngo Oya, ni ubwa nahiye kabiri. Sibyo? byarangiye, nahiye Wampaye angahe? byarangiye, man. Wampaye angahe? Si 2000 se singasuye. Si 2000 wampaye? Umaze kuza hano kabiri. Bivuze ngo mu 2000. Ubwo ni ukuvuga ngo umugore nawe umaze kuzaho kabiri. Ese nyuma y'umugore wawe nanjye ngiye kukugura. You be Ngiye mumu. Ahubwo se kwishyura uragura ko nawe ngo ugiye kuyasiga. Yewe, ayo mafaranga ugiye kuyasiga. Ufate niwe mbaraga. Ibintu ni Uzi bibiri. ibintu? Uri kumva? Ibintu Uzi ni ukuntu bibiri. bigiye kugenda? Nyine ibintu ni bibiri. Zana ibyo bitanu. Ibintu ni bibiri. Ibiki? Zana ibyo bitanu nkwereke, cyangwa ugiye tugiye. Izina rya Yesu. Iri ko tugiye kurisiga, sibyo? Uri kubyumva? Utaza kugira ngo ni Igifaransa ndi kuvuga cyangwa Icyongereza. Uri kumva, akagabo aza kuza kungonda ngo umugore wanjye ngiye namushatse murya neza. Mbikwereka se? Mbikwereke njyewe? Mbikwereke ko utavuga se? Ubu se aka kanya ubaye ikiragi, ubaye ikiragi. Ubundi nkaka kareshya n'ifu nihondo uburozi katuza gusa, nta sengeri, nta se ingofero ifite ngo ntayo, izi nkweto wakagabo. Umva nkubwire mota, umva nkubwire. Ibyo wakoze nakuretse urisanzura, urabizi umwana ashimishwa no kwinera. Ubwo mwise umwana ku Ariko mugore hari ikintu wanjye? utazi, nturi umwana. Urenze kuba umwana. Nyuma y'uko umugore wawe yicuruza, ibigiye kukubonaho uzabyirengera. Reka nta n'urusengo mvuga ngo zabyire. Reka izambaho nzabyire ku mugore wanjye.